mbere na mbere guha agaciro abacu bazize genocide icya kabiri kwibuka kugira ngo habeho gukumira nanone genocide itazongera kuba haba mu Rwanda ndetse no mu mahanga nk'abanyarwanda bahuye n'ikibazo gikomeye cya genocide genocide yatwaye ubuzima bw'abanyarwanda barenga miliyoni ni ngombwa ko twibuka uko kwibuka bikaba bijyanye no kugira ngo tutagera mu bihe byiza tukirara maze tukazongera gutungurwa hakaba hakongeraho kubaho genocide yakorewe abatutsi igahunda ya ndi umunyarwanda irafasha abanyarwanda kongera kwibuka navuga identite yabo kwibuka ikibahuza bakumva ko ikigamijwe ari ukubungabunga ubumwe bwabo batitaye ku macakubiri ahanini arayagiye aturuka ku mpande zo hanze navuga nk'ubukoloni ariko umunyarwanda nyirizina akwiriye kumenya yuko icyiza icyakwiriye kuba ashyira imbere ari ubumwe bw'abanyarwanda